Sontax, umusatsi wawe, uburanga bwawe, ikimenyetso cy'ubuzima buzira umuze. Sontax, tes cheveux, ta beauté, un signe de ta bonne santé. Sontax, your hair, your beauty, your sign of health. Twongeye kubasuhuza aho muri hose. Tubahaye ikaze kuri channel yacu yanyu ya Sontax ya Vitamins. Turabashimiye abahora badukurikiye badutera morale batubwira bati ntongere mushyireke ikiganiro ibyo mwadushyiriyeho turi kubikurikiza kandi turi kubona inama zanyu ziri kugira icyo zitanga namwe turabashimiye. Abandi namwe mukora shares mugahereza abagenzi banyu ibi biganiro tuba twabanyujijeho namwe turabashimiye. Abandi namwe mutubaza ibibazo mukatubwira tuti dukeneye ko mwadukoreraho aka video kugira ngo urumva uwo muntu aba yifuza ko ibyo tugiye kuvuga byagera no ku bandi akavuga ati ikibazo na mfite ni iki ngiki tukaba twakivuga naho gakeya bavuga ati mwadukoreye aka video yavuze ati mwadukoreye aka video ni ukugira ngo n'abandi nabo bizabagereho namwe turabashimiye arabyishimiye ndetse aba yumvise ko ibisobanuro tumuhaye muri ayo magambo makeya aba satisfied bimunyuze akavuga ati noneho nimukora aka video muhe n'abandi bibagereho. Uwo muntu rwose ni umuntu ufite umutima mwiza nawe turamushimiye ubwo kwifuza gusharinga igitekerezo n'abandi. Rero ngiye ndi Dr. Marie Solange Uwineza nkaba ndi kuri iyi channel yacu yanyu ya Sontax ya Vitamins ndi kumwe n'abagenzi banjye. Nabira wagiraga konsepti na Chantal. Uyu munsi tukaba twabateguriye ikiganiro cyo kuganira namwe ku buryo umuntu hariya yagira gute. Tugiye kubigisha uko bafura mu mutwe. Kuko umusatsi buryo ucikira mu gucimo. Step by step. Imisatsi myinshi icikira muri left head cyangwa mu mabase yabo cyangwa mu madushe aho bari koza mu mutwe. Tujya kwishinga abazungu bafite udusatsi tworoshye. Kandi ndina bi wofu rute mu mutwe urabona umusatsi wawe urakeye umusatsi wofu rute mu mutwe iyo ufite umusatsi mbese gufura mu mutwe turi kuvugana bari mu bisuko aho kujya muri salo bakaguffuriramo cyangwa bakanaguhanagura turi kuvuga iyo ufite umusatsi uko wabigenza kugira ngo ufure mu mutwe umusatsi wawe ntucike umusatsi mwinshi ariko agakeye icyo turi kwirinda kwa kundi ufura mu mutwe ugasanga ashyiramo umusatsi ugafatana ashyiramo igisokozo ugasanga umusatsi bikakunanira ukavaho umutwe uri kokera. Niyo mpamvu twafashe umwanzuro wo kubigisha uko bazajya bafura mu mutwe kugira ngo mugire umusatsi ukeye kandi ufure mu mutwe hake n'umusatsi wawe udacitse utanafatanye cyane cyane buriya abantu twitayeho kuri iki cyo gufura mu mutwe n'abantu bafite natirere nibo bigorana kuko abantu bafite umusatsi udefirije uba woroshye bo bafite ukuntu bafura mu mutwe sokozo kigacamo bo cyangwa wenda n'abafite umusatsi udefirije ariko bafite repuse nyinshi hasi nabo zirafatana namwe murabikurikirana ibyo birabareba ariko abandi bafite umusatsi udefirije bo udefirije kuva hasi kugera hejuru urugo bafite ukuntu muri salo bayibakorera cyangwa nabo bakabyikorera ariko nanone birabaryamo ibigudi nanone biramurya bishyiramo ibigudi iyo wojejemo atari muri salo birakubabaza ukuntu agaproteine kagenda gashiramo cyane. Uyu munsi twibande kuri aho bafite umusatsi wa natirere n'ufata nashyiramo igisokozo bikaba nk'ubufatangwe ukajya kubona ngo pa noneho baba bafite tendance baba bashaka kuwusokoza kwa kuntu nyine ukirimo yamaze igikonje kugira ngo niwuma yumve ngo uri gusokoreka neza uri ibeshyo uri mwiza se oya ibyo uri ibeshyo uri gusokoza ntabwo se tugiye kubwira abantu ko bafura mu mutwe tunababwiye n'abo turi bo twebwe dukora amavitamini y'imisatsi. Iyi vitamini yitwa Sontax wowe uje uri mushyashya tujya dukomeje rega nk'aho tuba twihuse kubera ko tuba twababwiye twakatishije yihuse ariko hari umuntu uje ho mushyashya wowe uje mushyashya urakaza neza twagukoreye vitamini z'imisatsi twa Sontax ya vitamini n'amavuta yayo twakoze niyuru izi nizo iyo uruhungiye yo mu mutwe izituma umusatsi udacika ituma ikuvura imvuvu ituma umusatsi ibibazo byose by'imisatsi umusatsi byibuha
ibibazo byose by'umusatsi bikemurwa ikibazo cyari cyo cyose n'ibyo byabijana ibibazo n'ibyabijana irabikemura ibibazo byose by'umusatsi imisatsi y'amoko yose ibibazo byawo bikemurwa na Sotax n'amavuta ya Shazani hanyuma tukagera n'iy'uruhu ivura ibiheri ibibazo byose by'uruhu ushaka kwisiga ukagira uruhu rwiza cyane cyose ubara kitagakwiye kuba kiri ku ruhu rwawe usigaho Shazani ndizera umenye ibyo dukora ushaka kuba wari we kwibaza ati sabaje kutwigisha gufura mu mutwe ni bande niyo mpamvu rero urabona ibindi maze bigize za kibindi utangireho kubigisha uko bafura mu mutwe ese na B umuntu agiye gufura mu mutwe buriya ikintu aheraho ni iki ikintu cya mbere ni ukubanza ukawusokoza neza umusatsi wawe ubundi ugakatamo imirongo ugasukamo ibituta ibituta ariko nabwo apana binini cyane nuko kuwusokoza ariko agomba kuwusokoza uciyemo iyo mirongo kugira ngo asokoze muke nimba uzi ko gusokoza wose icyarimwe bikubabaza pe hari abo bibabaza kuwusokoreza icyarimwe rwose bose abenshi n'abataramya gukoresha Sontax afite amazi kuko iyo yoroshye umusatsi abakoresha Sontax bo nibo cyakemutse abakiri mu rujijo wamara gucamo imirongo ukagenda uguca umurongo umanuka gutya ugashyamo ibitutu bishaka n'utambitse ugatukora ibituta bine icyaha ariko hari igihe ubu baba hari abantu baba bafite ibisatsi byinshi cyane ku buryo n'icyo gituta cyose cyangwa atagi ari kinini cyane ariko nyine yaciyemo gutyo nk'iki ngiki cyahita gicamo kabiri n'iki kabiri ngiyo bikora nibyo nari ngiye kuvuga undi ukagisokoza washaka ukana kwa kundi byahindi babyita gute kwa kundi uzirikaho urudodo wanazirikaho urudodo ako hasi ntuhafatanye cyane ntuhafu kugira ngo nyine ushimemo neza ukazigira urudodo kumwe twaberetse ukazigira urudodo ituriye amavideo yacu urabibona ni byiza cyane bituma umusatsi umera neza ahubwo ngiye narabikunze narabikoze ntamfana narabikoze maze nanjye njye nifuza igihe usatsi wanjye uzagerera hariya ariko niyo hari ikibazo abakiriya benshi baravuze ko bwari akantu k'urudodo kabafashe bya bintu ni byiza bituma namenya aho umusatsi wawe ugera njye nkanjye iwanjye iyo nkusokoje ntabwo wabona ahantu ugera urarambuka pe ariko munsi nyine ntuhafatishe cyane kugira ngo ubone ko ukoramo ufatishe hejuru wenda nka santimetero nk'ijana mbe nkongoko nyine cyangwa ugasukamo ibituta ibya kinyabutatu igita kina inyabubiriho yo inyabiriti ihambuka inyabutatu ubundi nyine nubwo impamvu tuvuga ko tutari kubyerekana abakobwa bose n'abadamu bazi ikituta kinyabutatu n'utazi kukisukira twakoze inoza y'ibikigisha ariko n'amavideo yigisha ukuntu agisuka ndizera ko ababikurikiranye muri make ibibazo byose tuba twabibasubije mbese tujya kubivugaho ibyo tuzi ko biri buze kuza twaramaze kubivuga nk'aho tubizi ko twari bubikore cyane twari tubizi ko tuba twabipanze tuba tuzi ibyo bakeneye uzi ko ari byo rero wamara gufunga imisatsi yawe gutyo nuko mbigenza ukaba nonse ntago ariko babigenza ariko ni byiza nonke akaba yateguye n'ibiki bindi hafi aho biterwa n'ibyo akoresha mu koga ari shampoo byiza wagira inama umuntu n'ibi ni shampo n'isabune yabugenewe koza mu mutwe hari abantu wenda baba badafite shampo batabone n'uwo mwanya wo kujya muri salo bakakoresha isabune yo koga iriya sabune yagenewe ku mubiri ntabwo yagenewe aho kugira ngo akoreshe iyo koga yakoresha gifura kuko gifura irinetre gifura nta kibazo wakoresha gifura ariko akondisiyo ki uba ufite Sontax kuko Sontax leta yica bya bibazo byateye iki byatejwe na ya sabune y'igifura niba ufite Sontax ntacyo wafurishamo gifura cyane udafite nimba atari isabune udafite shampoo amenyereje umusatsi wawe usibye ko tuzabakorera shampoo biri mu nzira nimba udafite isabune hari isabune izandi bafata nyine nka ziriya twoga ariko zo mu mutwe zabugenewe nimba utayifite ntukoreshe isabune yo ku mubiri rwose njyewe ntabwo ari ibyo nabagiramo inama yo gukoresha isabune yo ku mubiri niyo ku mubiri nyine nta nubwo yagera ku magufwa niyo ku mubiri abadukurikiye rega abantu rero bafite imisatsi buriya buri wese aba afite uburyo afura mu mutwe hari aba bafite amashampo yabo mu rugo hari aba bafite amashampo bamenyereje imisatsi yabo iyo umusatsi wamenyereje iyo shampo ukayigumana urayimenyera nta n'ingaruka bigira ubundi ikibyica ni ukuvangavanga uyu munsi wakoresheje iyi ejo wakoresheje ngo kuko bambwiye ngo buriya ugitangira gutunga umusatsi ari gakeya niyo wayimenyereje ya shampo iciriritse akaba ari uzajya uhora umusatsi urayimenyera
bikangeraho ni nk'umwana nyine ikintu mumenyereje akiri umwana akura kimurimo kimurimo bajye birinda kuvanga vanga wamara rero kuvanga ntabwo ari byiza gutyo rero ugafuramo ako urabanza ukasukamo shampo ubundi ngiye niko mbigenze mwebwe sinzi uko mbigenze ndabona mwoga mu mutwe natwe turabikubwira nabe murambwira murabingizaho tugurana ibitekerezo noneho ngiye hari igihe wenda hari igihe twa tutankunda gusuka dutoye hari igihe mbanza gushyiramo shampo ako nyine twabanje kubwira abantu badasutse hari igihe mbanza gushyiramo shampo nk'iminota nk'itanu nyine nkayuzuza ahantu hose ubundi nkashyiraho nkapfunika mu matwi ubwo nyine ibiri gukora efuta birakurya kubera umwanda burimo nyine ukuzamo neza ishashi igitambaro hoyo hari ibitudushashi turabajyana koga nta nubwo duhenda tugura igihumbi cyangwa hari n'utwa sensa ukagashyiramo nk'iminota itanu cyangwa irindwi ubundi ukabona kujya koga mu mutwe ariko mu koga mu mutwe nyine iyo nabigenje uko nguko mpita nsukamo amazi nkabanza nkavanamo ibya bindi nashyizemo mbere kuko byanangiritse kubera umwanda biba bisa nabi amanda niwo tuba twikoreye ariko ni ngombwa nose tunyura ahantu mu ivumbi n'amavuta dusigamo bamara gusigamo amavuta hagahita haza nk'ivumbi nyuze nko ku modoka yagwa bihoma ni ngombwa umusatsi uba expose umutwe uba expose n'ibyuya ubundi namara gusukamo amazi ibyo byavuyemo numva ko nta nuza y'isabune isigayemo nyine nkashyiramo indi shampo ubundi nkashimamo nyine neza ukumva ko ahantu hose wahageze ariko uburyo bwiza bwo gushimamo ni ukudakoresha inzara kuko iyo ukoresha inzara buriya zikobora uruhu hari ukuntu hari abantu gushimamo cyane ntabwo ari byiza ukoresha imitwe y'intoki ukagiramo neza hose ukumva ko wahageze nyine oya niyo wakoresha inzara ntagire ngo hari abantu ugiramo gutyo ukavaho umutwe wakongera ntabwo ari byiza gushimamo kureba biriya binatera n'imvuvu uruhu ruravuvuka narangiza ubundi nyine ahantu hose nahageze ariko turi hasi aho ngaho nyine ntabwo ndagera kuwo hejuru neza nawe uba wagezemo shampo ariko itarakora neza nyine ngo nawo miteho nkasukamo amazi nyine nanone ubundi nkongeramo nsukamo nk'inshuro nk'eshatu cyangwa enye nkongeramo nyine noneho kwakunda ugera na hano gutya kuwo hejuru yego araba afite miremire ugira nka gutya n'ufura kujya biveho n'abantu bafite derede ndende niko babigenza kenshi ni ukuvuga ngo noneho iyo umaze gushyiramo iyo shampo yandi ya mbere washyize mu bisuko kwakundi wabikasemo niba ari bitandatu cyangwa niba ari bine ugenda ushyira koza woza mu gisuko kimwe nimba wasutse ibyo bituta genda woza mu gisuko kimwe ugera hano hasi nyine ukitaho ukagishimagura gutya warangiza na hano gutya ukahagira ariko urumva n'ibisuko by'umusatsi ntabwo ari ibibiri warangiza rero gutya ugira hagati y'ibisuko byose rwose wumve ko wahageze usutsemo amazi rero urumva aba ari umusatsi umwanda wose uvamo kubera ko ari menshi ziriho wa mwanda uhita wihisha muri ya menshi ariko umusatsi wo ukozwe ku buryo imana wakoze ku buryo amazi ahita avamo umwanda ugahita usohoka wamara gufuramo rero hari n'abakoresha hari amashampo ukoresha udakenerera apure shampo hakaba n'izindi shampo zikenera apure shampo shampo zikenera apure shampo iyo umaze kuyikoresha utumva umusatsi ukagashe iyo ngiyo rero uhita ushyiramo na apure shampo yayo iyo shampo ikozwe gutyo ifite na apure shampo yayo ariko hari andi mashampo meza aba akozwe ku buryo udakenera apure shampo ubwo rero niba ukoresha iyo ukenera apure shampo iyo umaze gufuramo gutyo abantu bose bamaze gushyiramo nyine bose wumva ko umusatsi usa neza mu mutwe yaba gutya no hasi ubwo nyine ugashyiramo apure shampo ngewe ntangire wowe ufite shampo nziza zirimo noneho rero ugahita ufuramo nanone ya apure shampo igashiramo yamara gushiramo rero ya apure shampo bayishyiramo ndi muri saro iyo umaze kwiyunyuguza rero umutwe wahakeye ubigenza ute bigenza gute urarinda nyine amazi
akagabanya gutya kugira ngo yoko gutembera gutemba nimbudashimbu ni harabajya harabahoraga mutwe bataruga urane urumuka amazi akagabanuka nako nabagishobo cyane ariko ntube wumye cyane n'undi ngasigamo amavuta bigifunze gitutamo oya nine mba nabanje gufata igituta nka gisokoza mumva ko bica mu neza aho ngaho ufashe ndumva wowe utari kubasha kubisobanura nabo ndi kukubwira neza kubishaka wumva ndumva utari kubasha kubisobanura wagira ngo barimo kukureba ubutaha uzabikora uri muri dushu ubere ahubwo ako nibyo ko kubivuga n'ubundi ugira ukanabyigenda byinshi oya kubivuga buriya hari umuntu usoba ikintu kisobanura umuntu mu magambo aracyumva cyane kubyo acyaprika nge rero sinzi no gusobanura none ubutaha ukazakimwereka kiri muri pratique ariko yarazi teori niyo mpamvu babanza kutwigisha teori mu ishuri ariko nge sinzi nshaka gusobanura none rero iyo amaze kuhunyuguza gutyo ibyo utwo dusuko twe twinyabutatu dukeye iyo umusatsi wakeye ubabyumva iyo ukoze gutyo bumva ruko uravuga uravuga iyo wakeye umusatsi uravuga kumva ko nani sabune kirimo urufuro rwashize ku ruhu rwose none warangiza ugahita ufata cya gisuko kimwe kimwe ukagihambura amara kugihambura ukagisokoza kumwe twababwiye mureba ama video twabahaye kimwe kimwe no bihamburiye ugahera hano hejuru umusatsi wa natire bawusokoza bawuhereye hano hejuru ugenda ugeza aho utereye ukabusokoza amara kubusokoza ubugira gutya n'ibiganza gutya n'ibiganza kugira ngo urambuke neza aho wafatanye n'intoki utazanura warangiza ukabusokoza gutyo wamara kubusokoza ukawusiga iyi oil utumye kuko utumye aya mavuta impamvu yo kuyasiga mu mavuta mu musatsi utose nta kibazo muramenye mutazasiga umusatsi utose mugasigamo amavuta mu mutwe y'ibikoto uzahita bifata ugomba gukoreshamo oil iyi oil ya Shazam none ugahita uyisigamo yo ntifata ijya mu musatsi nyine ikajyamo neza ikanyererana warangiza na none ukawukajora ukawukorakora no gushyiramo uko ucishamo n'intoki n'ibyiza ziri gucamo warangiza ukongera ukawusokoza na none uhere na none hejuru wamara kusokoza uba warambutse ukongera ukawufunga cya gituta cyangwa sirikaho cyatika kadodo cyangwa akadodo akadodo njye niko nabona biterwa n'ibimworoheye ushobora gufunga icyo gituta cyangwa ugafunga ako kadodo byose ibisuko byose wamara kubihambura gutyo waramutse ubikoze ku manywa wenda ari nka weekend ntuje kuzuba ntuje hahandi ku ruhu yebwe tushinamo santa cyane ku ruhu ubundetse ntuje kuzuba umusatsi utosuzirana n'izuba kubera ko imirasire y'izuba yikubise mu musatsi utose umaze no kusiga urumagora amara kumagara ugatukura ukaba nk'umurabyo ukanapfuka ntuje kuzuba byihorera nushaka wigumire gutyo wiryamire ejo mu gitondo Ndakunabyita ngo ni umurabyo mu gitondo ubwo noneho nimba bamaze kumuka gutyo mbere yo kuryama ugasprayingamo ya sontaxi yawe wamara kuyisprayingamo ukiryamira mu gitondo wabyuka ukongera ugasprayingamo ya sontaxi ntugire ikibazo ngo se ko nayishyizemo ngo nongera nshyiramo indi ifite ukuntu ikozwe iti yiviramo intunga musatsi zikagumamo ukongera ugasprayingamo sontaxi yawe warangiza hahandi uyisprayinze ugahita wongera ugasiga aya mavuta kuko iyi ngiyi ahantu uyishyize biba bisanga wongera uhasige amavuta umusatsi urumva ko urasize dejuru n'amavuta urasiga hahandi ku ruhu wari ushyize sontaxi usigemo amavuta nusokoza umusatsi wagiye kugenda dore urabumeze gutyo nanone urasokoza guhita mbibona njyewe ndi guhita mbibona uburyo ubona ntabwo ubutose uwo musatsi ubu buriya uba ubutoshye uburyoshye cyane umusatsi ubundi iyo wajya n'umuntu akaba uyu musatsi uri mu iki nta bintu bireze dore ni ako njyewe naba konse yakoze mu mutwe hakibona apana nimugoroba nyine boza mu hakibona ariko nabwo akoza mu mutwe ugiye kujya mu kazi urumva ni birebe nko muri weekend akozamo nyine wenda amasaha yine urasaje kuryama bitose byagira kuko ibyo bitose biranuka ntabwo aryama na bitose kandi nakuriya ushyiramo igitambaro bikanuka ntabwo ari byo ugashyiramo koga mu mutwe nka saa yine ukaguma gutyo ku buryo ugera nimugoroba ushyiramo nuza sontaxi bimeze neza bidatose turumva rero isomo ryo gufura mu mutwe ni iryo ngiryo ese uko nabivuze namwe niko mubikora
Njyewe njya muri sano kwa mfite umusatsi mukeye. Ntago njya niyo reka tukuve. Reka tukuve. Ariko ubwo ngubwo nanjye ndabyumva. Ariko umusatsi urimo gukura yatangiye gufunga agashinyo akademishinyo. Kagashinyo umuntu asura dufite. Yaseka ngo kagahita kavamo. Shinyo ibuza guseka. Ariko iriya shinyo yageze hari ibuza guseka iba yaje. Nyuma y'amezi make nagiye gufunga shinyo nyishaka. Nzabisubiza. Uhora uyipima ureba. Uzi ukuntu nyifuza nagiye gufunga nyishaka nahoraga nsutse nyine ntubyite ibyo byaje ariko singe worose nshinyura none sigara nashinyurira inyuma no ku ruhande ubu nashyirayo nadufite gufura mu mutwe nanjye buriya buryo nibwo mfuramo none se ubundi ubwo buryo sinyewe metero wabikwigishije gufuramo kimwe nkanjye ako ibyo ni nkawe ariko ibyo gutrampamo shampo mama niko kere yatwozagamo imisatsi kawe nanjye buri aburyo nibwo buryo mfuramo ni buri ya niko mbigenza ako abantu benshi banatireni nako bafuramo ara batabizi rero nyaboneka nimukazaje mufura mu mutwe umusatsi mu ari ubu ufite udututa ugasanga duhambuye giye gufura mu mutwe tutarimo none umusatsi ugafatana wamara gufatana agashyira mu gisoko zo ingaruka ziba ku muriro k'umusatsi none ugasanga ahantu hagaze yica yasokoreza huzuye umusatsi hano huzuye umusatsi umusatsi unarinda hagiyemo nk'ikiro urinda unumuka agisokoza ibi byawa kwa kundi ujya gukeka tukaba turagurutse turagiye ntabwo ari ibyo mujye mucyamo ibituta cyangwa muzi ariko amakadodo isomo ryacu ry'uyu munsi ryo kubigisha gufura mu mutwe ndumva turarishoje ryagenze neza ba babyumvise bitite yumvishije umusatsi wagiye mu santa eh ndabyumve nawe ubwo nawe butaza ni sibona n'abantu hiyo foto yo nange ndi guhita ntekereza umusatsi wa Chantal ndakomeza nkubike kugira nzabatera amatsiko kuwushyiramo Sontax nijoro na Shazamu ubundi na mu gitondo ndakagenda iyo urebye nabi ushobora kugutera ubwibone ntagutera ubwibone nuko uri umusatsi ari igihe uba mwiza ukajya ubona nuko imana hari ukuntu ushyiramo umuntu akantu kameze nk'agahu uri mu bintu uri gukora ukibagirwa ibyo urimo ariko wibutse ko ufite umusatsi mwiza uyu ufite umusatsi wa natirere ugera ahantu hagiye ukeka umusatsi n'uwanjye noneho waba uri gutambuka nko ku bantu genda mwana wa nande mbega umusatsi n'uwawe muri bwa mukobwa twabonye ku mutwe twamusakurije nanjye hari abagabo bajya mpura nabo nkumva sinatambuka atabivuze buriya ndabimubwira wa mukobwa nuko atadusubije ukuntu yari ari kwihuta na nabira banamubwira ko afite umusatsi mwiza umusatsi wawe urirabuye kagaze ntiriba yatumazemo amagambo ngo uyu musatsi wagira ngo uradefirije isomo ryo gufura mu mutwe rero ni iringiri ahasigaye mwakoze cyane abadukeneye mwatwandikira cyangwa mukaduhamagara kuri nimero yacu 0788551167 izo nimero zacu zanditse n'aha ku maproduct yacu igihe cyose mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp aho muri hose tuzabasubiza aho igihugu cyose waba urimo 24/7 izi product tubazi kugezaho mwakoze cyane kudukurikira Imana iwe umugisha ntimwibagiwe gukora subscribe abayikoze turabashimiye cyane mukore shares mubimenyeshe n'abandi ikindi muduha amakomantere mutwandikire icyo mwifuza ko tuzababwiraho mukitubwire muduhe inyunganizi erega natwe byose ntabwo tubizi ntabwo turi imana namwe mwatwungana ukatubwira ati ngewe noneho buri wese atubwire n'uburyo yafuraga mu mutwe ngewe nafuragamo uburyo bumeze gutya na gutya tubisangize abandi murakoze cyane na bera basize imana ibahe umugisha uwabashije kugitangira iki kiganiro akakigeza ahangaha ku musozo Mani mumugisha Mani barinda Sontax umusatsi wawe uburanga bwawe ikimenyetso cy'ubuzima buzira umuze Sontax tes cheveux ta beauté ainsi que ta bonne santé Sontax your hair your beauty your sign of healthy